amashuri ngira ngo ministere muzi programme igeze gukora ya ama centre d'excellence kuryo muri imitsi mu gihugu barafite centre d'excellence umunani bategeneye kuzongera iki cyorezo kiraza kirabivangavanga kiratudindiza ariko gahundira hari iyi mwana ramaze kuva kuri iyo myaka 5 yigeze ku myaka 13 batangira none no kumujyana muri orientation tanya ko uyabo mu defanseri uyabo mwataka uyabo mediateri ndo aho murimo mwahumva batanya none no kumujyana muri programme irebana na competition ni wandi bize bikabyara ya marushanwa ubu yatangiye y'abana afite imyaka 15 baba bafite ibyo bamaze kugeraho bagira ngo babikire ku munzani ese iki kigero ibyo twashatse yarabibonye age de performance ibyo twashatse muri iki kigero yarabibonye yavaho ngaho nibwo tangira kwinjira manda 17 akabageze muri competition noneho akagenda azazamuka muri bya byiciro 17 akazava muri abo ngaho akajya manda 20 ahana 23 na senior ubundi iyo parcours ni parcours duha imyaka 10 nuko ku myaka 5 ku myaka 17 ni imyaka 10 iyo myaka 10 umwatlete mwiza yabo wa vole yabo wa basket yabo atletisme isanzwe yabo wa football iyo myaka iko ari 10 iyo umwana ibonyemo iyo ntungamubiri niko nge na yise ntakibuza ko hejuru tuzabona nta kibuza ko tuzagera ku mutsindo. Urakoze cyane. Turabuze akantu keza cyane koko biriya bintu byose ni insinzi niba ibyo bintu twabimuteguriye yabonye ikibuga kiniramo yabonye abarimu bamwigisha yabonye ibiryo byo kurya mu rugo byanze bikunze agera ku mutsindo. Ndumva amagambo make nawangarukirije aho ntabwo turakurekura ariko turacyari kumwe turagaruka mu kanya baheraho bafata umwana bamutegura kuzagira byibura kuri 17 wenda tube tugarukiyeho ategurwa haba hari ibyo yakabaye abwirwa cyangwa indangagaciro yakabaye ashyirwamo zimutegurira koko kuzavamo umuntu uzahagararira igihugu cye cyangwa se uzanawo umwatlete koko ukomeye haha hari ibyo mu kinyarwanda cyangwa se mu muco wacu dufite nk'indangagaciro agaburirwa mu buryo bw'imitekerereze zihura n'ibyo biri gukorwa mu kibuga. Murakoze cyane. Mu by'ukuri turajya tuvuga ibyanone cyane ariko tuvome kera kuko dufite iriba rigari. Abakuru mbere bacu bo aba bana turi kuvuga b'imyaka 6 kugera kuri nidushaka tuzamure bazamuke nyine bagere muri under 18. Buriya bafite isibo yabo nkuru izwi mu mateka yitwa indirira. Indirira burya ni indirira rugamba. Indirira rugamba ni abantu bafite agatimatima gashaka kubajyana ku rugamba ariko bataragira imyaka. Ariko icyabateraga kujya kuba bashaka kujya ku rugamba ni ugushaka kuba bamwe mu barwanirisha ishema u Rwanda. Ni ukuvuga ngo kera ikintu cyose giteza imbere u Rwanda cyari urugamba. Hari urugamba rwo guhagura igihugu. Hari urugamba.